Joseph Mutarambirwa nyuma BBC icyifuzo cya Kanobana nuko Paul Kagame yafungirwa mu nzibutso ziri mu Rwanda ubuzima bwe bwose. Nibyo koko Kanobana Satani utuye mu Rwanda yanditse avuga icyifuzo cye cy'uko Kagame yafungirwa mu nzibutso zose zo mu Rwanda, imwe imwe kuri imwe kuri imwe kuri imwe, akazenguruka u Rwanda rwose ari kumwe n'imyonderahamwe ruhagwa kandi bareba uduhanga abo bantu baguye muri jenoside. Uko rero kugenda azenguruka kuko azaba afite imyaka y'ubuzima bwe bwose, ni ukuvuga ko n'imyaka myinshi azaba afunze kugeza abusonye. Ubwo rero akavuga ati ibyiza ni uko yagenda azenguruka izo nzibutso zose zo mu Rwanda, kandi ari nako haba hari n'abantu basobanurira abaje kumureba uko bakavugisha ukuri uko ibintu byagenze, kugira ngo Abanyarwanda bamenye umunsi n'umuhamuro wa jenoside, bakerekana uko ari bo babigizemo uruhare rukomeye cyane hamwe n'interahamwe ruhagwa, bakumva ukuri kukajya hanze, bityo Kagame nawe akareba abo bantu iyo agiye yica hirya hino hose mu Rwanda ariwe akababona, n'abaturage nabo bakamubona kandi bakabwirwa n'ukuri uko kwabaye kose kukajya hanze.